ibi bigiye gushira nje ndi kukubwira nka profete ndakubwira ko corona itaje ari yo gukiza yajije kurimbura ariko muri aka kanya mu izina rya Yesu kubera ko Imana ari umubyeyi corona imaze kurambirwa amina ndi kukubwira ko mu kwezi uyu mwaka urarangira sema amen amina amina tugomba no gushima hari ibyatambutse ku rugamba abasirikare baratabara intambara ikarangira ntihajyaburamwo ibinyura mu rugamba n'umuyaga wihuha ntihajya haburamwo ibibabi bishoshoka bikagwa hasi abantu bakabikandagira ariko mu kwizera uko umuyaga w'inkubi uhaguruka nta niko dufite ibyiringiro mu Rwanda ko amen corona ijyanywe n'umuyaga ibyo byose abanyarwanda birirwa barira ngo ntibizashoboka ibi byose muva ngo kuko corona izavaho abana bacu bajye kwiga abana bazajya kwiga mu kwezi kwa mbere amatorero azongera kinguke abantu bazongera bagenderane bararane kumarira mwe haleluya ibi bintu muze kubibwira abantu mubwire ati ntimuhumure imana iri ku ngoma kuko igiti kiratemwa kikongera kigashibuka amahoro y'imana mwe mukurikiye yogeza butumwa tv twongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi dushimira wakoze subscribe ugakora like ugasangiza inshuti n'abavandimwe ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi ni umusanzu ukomeye uba watanze wo kubaka ubwami bw'imana uyu munsi rero turi kumwe n'umuvugabutumwa n'umupasiteri n'umuhanuzi aragenda atubwira byinshi kuri we n'imirimo ikomeye imana igenda imukoresha tubaha ikaze kandi tubararikira kugira ngo wowe uri kudukurikira ntutume hari n'umunota n'umwe gucika kuko byinshi tuvugana ni ubuhanuzi imana ikubwira wowe udukurikiye wowe utarakora subscribe n'ayo magambo yandikishije ibara ry'umutuku wayakandaho ugahita winjira mu muryango yogezabutumwa tv reka rero dutangire n'isengesho na pasiteri tuhita twinjira mu kiganiro karibu imana yacu imana ifite ubushobozi n'ubutware imana iri hejuru ibyishyira hejuru imana y'i rwanda imana y'isi yose imana y'abantu bayo n'ibihugu byose turagushimye wowe imana we kuko waturinze imyaka yose twabayeho ukaturinda ibyorezo by'indwara zikomeye ukaturindira n'igihugu cyacu cy'u rwanda ukarinda abavandimwe batuye isi ukarinda n'ibihugu byabo uyu munsi rero turagushimye kuko twabashije kuboneka ahangaha mu ngoro yawe duhimbaza izina ryawe izina riri hejuru y'ibyishira hejuru izina rikomeye izina rya Yesu rifite imbaraga uyu mwanya rero tubonye ni umwanya wo kuguhimbaza tugushimiye ko witeka imana utazibye amatwi urajya kutwumva utugirira ikigongwe uradukiza utubabariye kuko turi abanyabyaha ishimwe n'icyubahiro n'ikuzo bibi byawe n'ubu n'iteka ryose amen nk'uko twari tubivuze reka twinjire mu kiganiro turamwakira ni pasiteri ari kumwe na madamu we baratwibwira n'itorero bayoboye n'imirimo imana igenda ibakoresha ni bisimwa Dieudonné niwe turi kumwe na madamu we turaganira byinshi n'ubuhanuzi ntimucikwe reka dutangire n'ubundi atwibwira kugira ngo batamuzi n'imirimo akora igiye itandukanye abantu bayimenye Yesu ashimwe banyarwanda banyarwandakazi hamwe n'abanyamuryango bose bakirana ivugabutumwa ni Pastor Bisimwa Dieudonné umuvugizi w'itorero rya Betania mu Rwanda ari kumwe ndi kumwe na madamu wanjye Mukantwari Olive twifuje uyu munsi wa none kuganira namwe ku mibereho turimo muri ibi bihe bisa n'ibihe biruhije ibihe abanyarwanda n'amahanga yose abatuye isi bafitiye ubwoba ariko
ijambo nashakaga kubagezaho muri aya masaha no kugira ngo mbabwire cyangwa se mbahumurize umutima buri muntu wese arambure Bibiliya ye arebe igitabo cy'umuhanuzi Isaya 48 murongo wa 9:11 ndetse abandi nabo bongere barebe igitabo cy'umuhanuzi Hagayi 2:5 kugeza 10 ndumva ayo magambo ari buze kutunezeza aradufasha hanyuma turaza guheruka dusoma ijambo ry'Imana ryanditse muri Isaya n'ubundi igice kimwe umurongo wa 2-3 Mani wa umugisha abaduteze amatwi mwese kumva aya magambo y'Imana ari naniyo aza kutubera impamba mu rugendo muri mwumwe ashobora kugera hano ku isi kuko abavutse bavuka bajya mu miryango hanyuma bakazasoza n'ubundi bagasoza neza bajya mu ijuru amina amen pastor kugira tuze kwinjira mu mwanya w'ijambo reka tubanze tuganire ku buzima bwanyu naho mwatangiriye urugendo turaza kugira iminota yo kuganira kwa ayo magambo mutubwiye kugira ngo abantu barusheho kuyasobanukirwa neza nubwo bayasomye ariko hari n'ubundi buryo mugenda muyasobanura ndagira ngo mutubwire ahantu mwavukiye mwavukiye hehe ni mu Rwanda cyangwa sinaho mu by'ukuri amateka y'umuntu kubaho amateka abari maremare turi abanyarwanda bavukiye mu Rwanda usibye ko twatembereye iruhande rumwe tugera ahantu henshi mu bihugu bitandukanye ariko ndumva Imana yaratugiriye neza kuba tukitwa n'abanyarwanda murakoze reka turagenda tuhuza umurimo mukora w'ivuga butumwa pasiteri w'ubuhanuzi tubihuze n'ubuzima bwanyu busanzwe kugira ngo abantu barusheho kugenda babasobanukirwa bamenye pasiteri Bisimwa ni muntu ki n'imibereho ya buri munsi ndagira ngo mutubwire kuba pasiteri n'impano y'ubuhanuzi byaje ryari niyihe yaje mbere habanje pasiteri haza impano y'ubuhanuzi habanje ubuhanuzi se nyuma mu bapasiteri nge nabayeho igihe kirekire mbona abantu b'Imana bavuga ubutumwa ndetse njyewe bakanansanga bakambwira ngo Imana iragukunda uzayikorere nawe iri kugushaka ngo uzayikorere hanyuma nari ndiwe mu buzima bubi ubuzima bw'abakene iwacu bakenye mama hingira abaturage papa nawe nuko nta kazi yagiraga nawe yarariho gutyo bahingira abaturage ariko isaha y'Imana igeze mbona ndakurikiwe mbona ndakuze ndiga ariko niga muri ubwo bushobozi bwo kugenda ababyeyi banjye bakorera abaturage ndetse nanjye nibazaga uko nzabaho kuko iyo twaryamaga mu nzu y'ibihunda nabyo byari byarashaje birimo ibisimba bita ibishorobwa iyo twaryamaga kari akazu k'ibyumba bibiri nari naragerageje kubaka n'umwana hanyuma inzu iwacu bagiraga yari yarashaje ishaje guhasi papa yinyweraga inzoga yari umusinzi mama nawe nta bundi bushobozi yari afite ariko isaiza kugera nubako ku kazi ko mugana kari gafite ibyumba icyumba kimwe na saro isaiza igeze rero inzu y'iwacu irimye bayimukira muri ako kazu mama na papa bakaryama mu cyumba nari narashyizemo mvuga ngo nicyo cyumba cyanjye kuko nari narayubatse mbona inzu y'iwacu ndashobora kwikwiramo nabashiki banjye hanyuma isaha igeze rero tuyimukiyemo ngumya kurara
muri iyo nzu ariko twararaga aho twatekeraga twabanzaga gusohora amashyiga tukashyira hanze tukamena amazi mu ivu kuko ryabaga rishyushye nyuma yaho ryamara guhora tukazana urwiri tukinjiza n'icyo bitaga ikirago cyangwa igishanja tukaryamaho nubwo buzima twabagamo ntitwagiraga icyo twitwikiraga igishanja twashashe cyangwa se tukararana imyenda y'ibishwanyagure twabaga twagiye dusabiriza ku bandi bavandimwe twinjiye mu ubwo buzima ikigaragara cyo si ubuzima bwari buboroheye nagira ngo mutubwire muri iyo myaka mwari muzi Imana iyo myaka nta mana twari tuzi ariko twabonaga abantu basenga natwe tukabakurikira ariko tutazi ibyo bari gukora tugashimishwa gusa no kujya kurangiza umuhango wo kwirirwa aho ngaho kugira ngo amasaha yisunike twabona tugeze saa sita tukavuga ngo buracyeye saa munani zikagera nimugoroba tukaryama twaburara tutaburara reka tunyarutse twabonye muri kumwe na madamu mwahuye ryari hari hehe byari bimeze bite isaha yaje kugera mbona ko ibyo abantu bavuga byo gusenga bishoboka ko byaba ari byo nagiraga umubabaro yuko papa yabanye na mama ntacyo agira abandi bagira inzu z'amanjanja y'ingunguru njyewe twebwe dutuye mu bihunda nabyo biva hanyuma njyewe nza kugira ubwenge ndakura batangira kunjyana kure abanyamasengesho na nuko nakuze nanjye ntangira kumenya gusenga no gusengera umuntu nza kujya nijyana njyenyine ngahagarara nkabwiriza abantu babiri ubutumwa ngasoma n'igitabo bari bampaye kuko nubwo byari bimeze gutyo nigaga mu mwaka wa kabiri n'uwa gatatu wa kera aho ngaho ngo myangenda ntyo nza kugera mu ishuri ryo mu wa gatandatu ndakomeza niga serayi mbivamo ariko ngikurikiranye wa murimo wo kugera nkurikira abantu b'Imana aho basenga bavuga ko bakoze ibiterane nkagenda mu biterane nkabona basengeye abantu barakize nanjye barambwira ngo niwizere nawe uzajya usengera abantu kugeza ubwo nizeye ntangira kwiga gusengera abantu no kwihana birimo no kureka ubusambo no kwiba ibijumba by'abandi no kwangiriza ibisheke by'abandi mu bishanga ibyo byose ndihana ndakizwa nyuma yaho naje kugirwa umuntu Imana ingirira neza ntangira kwambara neza abantu bakangurira ipantaro rimwe na rimwe nkajya kwikorera umuzigo muri Congo nabwo bakampemba nkagura ipantaro nkagura umupira ndetse ngahahira n'iwacu bakarya kugeza ubwo rero naje kuba umusore mwiza ntangira kugenda nshakisha abandi bantu bari niho twaje guhurira na madamu muri izo nzira zivugabutumwa kandi mpura n'umugore mwiza nari narahangayitse mwahuye mwumvishe ijwi ry'Imana ryari impano y'ubuhanuzi mutangira kuyumva hari nk'umuhe mwaka mwumva Imana ibatuma ahantu Imana itangira kuvugana nanjye yatangiye kuvugana nanjye ihabaye muri 1995 ibibazo byagiye bibaho byose byari bigoye abantu njyewe nari naratangiye gusenga hanyuma ubwo naje gutangira gusengera mu bakongomani ndi umutwazi wa mazutu na esanse nisumira abandi kugira ngo mbone amafaranga aho nakoraga ku uwo mugabo niho twagendaga tugasenga bagasenga mu giswahili ngasenga mu kinyarwanda kugeza ubwo naje kumenya igiswahili nanjye ntangira gusenga hanyuma naryama nkarota narota rimwe ibyo narose nkabibona narota
byenda nk'imodoka yari yagonze umuntu bwacya mu gitondo nkabona imodoka yagonze umuntu igihe kiragera noneho ikintu cyose ndose nkumva umuntu ari kumbwira mutima ngo kiriya kintu kivuge bwira abantu ko warose gutya bwira abantu ko warose gutya nabizirotora izo nzuzi bakavuga ngo nibyo mwaba mwibuka nk'ubutumwa bwa mbere Imana yabahaye ibatuma ku muntu cyangwa ahantu niba mubyibuka ubutumwa bwa mbere mvuga ngo Imana irantumye kubwira umuntu ubutumwa bwa mbere nigeze kurota nari ndyamye umuntu araza yambaye imyenda yera umwenda yitandira w'umweru n'inkweto z'umweru afite n'inkoni mu ntoki icyo gihe nari ndi muri Congo ahitwa Kansayire umuntu arambwira ngo byuka ujye kubwira abantu bahariya kandi uvugire ku gasozi ntutinye ubabwire ko imvura iguye ka amazu nayo agiye ndabivuga mu gitondo nshirutse ubwoba numva nta bwoba mfite mbivuga meze nk'umusazi nta wabintumye abantu barambaza ati ninde wabikubwiye nari ntaranamenya n'igiswahili neza ndabwira ati n'Imana numvishe ibivugana mu mutima wanjye barambwira ati wayibonye ndavuga ati sinayibonye ariko abakozi b'Imana twagiye tugendana bambwiye ko Imana ivuga nanjye rero numvise umuntu ari kumbata kuvuga ndavuga muri iyo minsi naravuze hasize iminsi itanu haza kugwa imvura Imana imvura iri kugwa ijyana amazu ku masaa cyenda ku manywa menya ko Imana yavuganye nanjye kuko iyo namaraga kurota inzozi najyaga kuba umupasiteri nkamubaza nkamubwira ibintu narose akambwira ngo ibyo bintu Imana iri gushaka kugukoresha yari umupasiteri w'umusaza w'umukongomani witwaga Gitoga ibyo rero namubwiye nibyo nabo narose byaje kuba hari ubuhanuzi akenshi abantu hari igihe bubatera ubwoba cyane no kukumva kugira ngo babwakire iyo mvisha ari ubuhanuzi igatangira kugira ubwoba ko bwaba ari bubi cyangwa se ntishobora ku imbere yaba ari habi nta gihe wowe ugeze uhabwa ubutumwa cyangwa se ubuhanuzi ushyira umuntu cyangwa ahantu ukumva nawe ugize ubwoba bwo kuhajya ngo isaha zagiye zigera kuko icyo gihe nari ntangiye kurota inzozi bwacya mu gitondo inzozi narose nkazibona naba ameze gutya nicaye ndi gutekereza nkabona nk'umuntu runaka nigeze mbona kera nubwo yaba adahari namurota muri iyo minsi tukabonana nkamubwira nti ubushize nari nakurose akambwira ati nibyo ubwo rero biza kumpamira abantu b'Imana bagumya kunsengera bambwira ko izo ari impano z'Imana kugeza ubwo bankoreye amasengesho yo gusaba ibimenyetso mu gihe bankoreraga ayo masengesho ubwanjye natangiye kujya mba nkanuye gutya nareba gato nkabona nk'igihe ukinyuze mu maso nkabona ibintu runaka nahumura nkongera nkabibona ari ibintu bizima naba ndose nkivuka riri imbere yanjye nari nsinziriye nakanguka nkabona abantu bari gucuruza amavoka bandi n'iruhande hanyuma umunsi umwe tena numva umuntu ari kumpamagara mu gutwi arambwira ngo nsome Yeremiya igice kimwe umurongo wa 4 kugeza 10 ndabivuga bibwira abari basanzwe bansengera barasoma havuga ngo ukiri mu nda ya nyoko nari nkusi nkugize umuvugizi wanjye cyangwa se umuhanuzi wanjye uzagende ubwire abantu rero batangira kunyigisha ko icyo nzajya ndota cyose cyaba icyabo abo twagendanaga nzajya nkibabwira kuko nabibabwiraga bikaba cyangwa se uw'umuntu nzajya ndotera ikintu wese
njimbanza mbaze nimba kitanzanira ingorane hanyuma iyo najya kubabaza barambwira ati gihe umubwire nagerayo ngasanga ari byo twari turi kugira ngo tugeraho reka dufate urugero rwo muri bibiliya Yona Imana yaramutumye aranga kubera ibyo Imana yari imubwiye wenda niba yatarari kubona yari kubona wenda nabibabwira biri mu mugere y'ingaruka hari igihe Imana yigeze gutuma ukanga Imana yigeze kuntuma irambwira ngo ningende mbwira abantu ko yarakaye numvaga ari ijwi rivuga ndyamye nijoro nasinziriye nza gushidukira hejuru mfite n'ubwoba ariko muri ubwo bwoba nari mfite muri izo nzozi umuntu yari ari kumbwira ngo genda ujye kumbwirira abantu bo muri Kamembe ko hagiye kuza umushyitsi nanga kujyayo igihe kirarangira n'ubundi nongera numva iryo jwi haza kuza umuntu w'umukecuru wo kuri Nyamabuye iriya za Nyakarenzo ambagarika mu nzira ari kugenda aririmba afite ipendo arambagarika arambwira ngo kuki Imana yagutumye ku banyesoko ndi wajyayo muri iyo minsi akimara kumbwira ibyo nongera ndaryama mbona wa muntu araje ahagaze ku gasozi kari kwaka nk'umuriro arambwira ati reba hariya mbona ari mu isoko rya Kamembe rya kera arambwira ngo genda ubabwire abantu ko ari amazu yose yubatswe mu buriganya ngiye kuyanyeganyiza nkayatura hasi arampata nanga kugenda mbona ari kunsunika nshoreye n'inkoni aragenda ampagarika ku isoko rya Kamembe arambwira ngo babwire ko inzu zibumutse ati kandi ubabwire ko hazaba ari ku cyumweru namubaza ati ni inzu zibomora abantu barazibomorera iki kandi banyirazo bahari ntibabafata arambwira ngo ndanyeganyeza umushyitsi urazitura hasi abari kubabwira kandi ubibabwira udafite ubwoba ndabivuga maze kubivuga baramfunga ariko baje kumfungura umushyitsi utambutse kuri uwo munsi ari gucyumweru ubwo bagufunze bakubwira gute bamfunze bambwira ngo ni gutinyisha abantu wamaze n'igihe kingana iki ufungiwe ubwo buhanuzi namaze iminsi icumi genda kuba ibyumweru bibiri icyumweru cya kabiri rero niho byasohoye twese turiruka abantu bariruka n'insengero bose abari barimo bariruka numva abantu bavuga ngo izanzuzi za wa mugabo zirasohotse dukurikije ku rwo rugero twari dufashe rwa Kamembe n'umutingito wahabaye abantu benshi barawuzi hari nka 2008 hari nk'izindi ngero kugira ngo abantu barusheho kumenya ndabizi ko ugenda ahantu henshi hatandukanye hano mu gihugu no hanze haba hari nk'izindi ngero zaba ziri hano i Rusizi se Kigali n'ahandi Imana yaba yaragutumye ukumva ingero nyinshi cyane twabwiye abantu ubutumwa nkurikije nanjye ibyo bambwiye mva mu byaha nabo ndabashimira nanjye nabwirije abantu benshi nabwirije bambihira mbwiriza n'abana be mbwira uwitwa Gatabazi ndamubwira nti reka abagore kuko mu bagore ugiye kuzahura n'indaya ikagutera icyuma iyo ndaya rero yo kwa Gisu yaje kumutera icyuma ubura burasohoka ise nawe byo namubwiraga nabimubwiraga ari kumwe n'umwana we ntiyabyemeraga ariko yaje kubyemera mbwira ko Kwetumbari yari umuyobozi wayoboraga Kamembe namubwira nti mbonye nawe ndi kubona umugore wawe mutameranye neza agiye kwigendera usigariraho
hamaze iminsi duhuye arambwira ngo yaragiye. Muri iyo minsi nahuye n'uwitwa Jeannette ariwo bita Tekino. Muri ino minsi namubwira nturi umusirikare wo kuri gereza, ariko abakoze ibyaha bari muri gereza bazababarirwa ibyaha byabo, bazababarirwa nabo babikoreye, ariko woweho mu cyo gihe bazababara babariwe uzaba uri gukora muri iyo ngoma, uzaba warabaye umucuruzi, nduzaba ukiri umuserive. Igihe cyaje kugera uwo mugore nawe witwa Jeannette yabaye umucuruzi ukomeye, ibyo nari namubwiye byose bimubaho nk'uko byari byavuzwe. Atangira gucuruza amatelefone, ampa na telefone imwe ya Tekino, arambwira ati uko wavuze ko bazatwirukana n'umugabo wanjye baratwirukanye twembi, ubu twatangiye gucuruza. Bacuruza amacage yo gucaginga bateri, hanyuma aho yaricaye aho ngaho muri Mateusi ndamubwira nti haguruka nkwerekeho uzajya wicara aho ugiye gukorera. Ndamuhagurutse amufata akaboko mushyira ku nzu iri aho ngaho, ndamubwira ngo ahangaha niho uzaba. Yari afite ubwoba rero ntabwo yabyemeye, ariko yaje gutangara ahuye n'umuntu umuha amafaranga atangira gucuruza telefone, n'ayo matelefone naho yayacururije. Nza kugenda mvuga ubutumwa ngera ahantu bita mu Gasovu munsi yo y'imibirizi, mpasanga umusore ari kotsa ibijumba na murumuna we witwa Gatete. Gatete nawe ndamubwira ngo kubera ko Imana ibaruzi mumeze nk'imfubyi, wowe uzaba umukire, uzatura za Kamembe, n'umunsi warongoye uzarongora umugore w'umupasiteri, hazabanza kugira ikibazo cy'umwana ariko nyuma azabyara. Numara gukira nahoze nkubyena nkumanga ingoma y'uruhu, ariko uzanzanire ingoma nzajya nkubita y'icyuma za zindi z'abazungu. Naniyo iyi. Icyo gihe rero yarakize agira amamodoka 12 araza agura ingoma y'3,370. Abo ni bo bantu nagiye mbwira, ni benshi sinababarura, abiki gihe ni benshi ntago ngitinya, ndabivuga bikaba, nabwira abantu ko babonye umugisha bakawubona. Ingero rusange nk'abantu rusange ku masoko, ku masoko narahagaze mbabwira ko mu gihugu hagiye kuzazisa abantu bazajya bayibona iyo saha iri aho, ariko hari igihe kizagera bazakora ku minota, ukererewe ku munota akabihanirwa. Byaratangiriye ndabwira ngo hari igihe kigiye kugera umuhana n'undi ntibigenderane, ubu biri kugenda biba. Umuhana kugenderanwa uzajya ugenderanwa ari uko habayeho itegeko rivana umuntu muri uwo muhana rikamujyana mu wundi muhana. Mbwira abantu bajya i Kigali ko benshi baba bagiyanywe n'ibibazo bitari byiza. Umunsi umwe ndababwira nti hari abantu b'abacuruzi bajyanye inka bagiye kujya kurangura inka, ariko abo bantu inzira bagenda banyuramo zo kugenda bitwaye nabi, abandi bakagenda basambanya abagore b'abandi, hari abagiye gukora akisida. Iyo akisida izaba ari mbi cyane. Abo ntago bari abakore, bari ba pepure ba hariya mu mujyi i Kamembe. Baje rero gukora iyo akisida, ndanababwira abandi ngo mwicaye hano kuri duwani muri gucuruza amafu, ariko igihe kirageze aho mwari muri gukorera kubera ko mwasatiriye ubuyobozi muzahava. Barandakarira cyane baranankubita, bamenaho ifu, mberetse ko inzu bubatse bazishyize mu buyobozi, ubuyobozi butagomba kubyemera. Ndababwira ati kandi ijwi nimutaryumvira n'Imana intumye muzahomba. Baza kubasenyera amazu kubera ko yegereye Gasutamo yani frontier, barazibabomorera barahomba.
barongera barubaka nababwira ndi noneho igihe kirageze mugiye kubaka etage ariko nubundi nimucyo tagendana neza n'ubuyobozi ngo mukore iby'amategeko abasaba dore ko muri n'abaporo benshi n'abandi n'abakatolike muzi amategeko y'Uwiteka nimutagendana n'Imana ngo muvuge ukuri mugakora kinyamururu nubundi muzongera muhombe mwirukanwe mwemwe bajye mu rugo abandi batangire kwibana amafaranga nubundi bizaba bibi ibyo nabyo mbibabwira gutyo banga kubyemera ariko byarabashyikiye ibyanyuma navuze nabwiye abamotari ko abajyaga baroba ku mapigipigi yitwaga indiro na ZTF Imana ibacira inzira igiye kubashakira umuterankunga anyuze kuri Perezida wa Repubulika umuterankunga namwakira azaba ari umugisha w'abantu bose bazatera imbere bubake bambare neza barye nibatangira kuryana ahantu bari kuzaba bahagaze azaba ari hamwe bazacikagurikamo ibice bamwe bajye ruguru abandi epfo abandi bumoso n'abandi buryo ibyo nabyo zarabaye nta nibyo bihari ikindi gihe abantu batangira kujya bavuga amagambo menshi abakristu abapagani umuntu umuganiriye kumva nta kindi kintu ari kukubwira ibyo kubaho neza kugira abagore batatu bane abona abamotari bongeraga kubimbwira ndababwira nti abamotari bamwe mwatwarishije abagore abakobwa babandinda abandi murabata abandi muva kure mu gatare za kibugora za hehe muraza mwirundi kandi kamembe ubwo rero mutakiri kohereza na rasiyo y'abana mugagenda mwiba n'imisoro ya leta nimutange na kimwe cy'icumi cy'Uwiteka Imana igiye kubashyira muri kasho yayo y'amezi atandatu ndumva rero nabyo tubirimo ubwo nuko byagenze ingorane zagiye ziba kuri twe kuri njye ni nyinshi zirabasha kuzivuga gusa ndashima Imana ko yampaye nanjye mu byifuzo nari mfite ibyifuzo byo kubaho neza ariko nari narahize Imana ko nanjye nimenya kubwiriza nk'abapasiteri nzubakira Imana inzu narayubatse nanjye nzigisha abantu b'Imana nzagira n'abo mfasha nagiye mbafasha Imana ishimwe cyane mwigeze gukomeza ku bumuga bw'ijisho mufite mwatubwiye ko hari inzira mbi mwari murimo mutunyuriremo gatoya mwari muri muzenzira byagenze gute kugera icyo gihe nyakubahwa muyobozi kubera ko Bibiliya iravuga ngo nitwigiye gukora neza tureke gukora nabi ngo umuntu nagira ijisho nagira amaso abiri rimwe rikamukoresha bibi ngo bazarivanemo cyangwa ukuboko kumwe baguce nagiye nsoma ibyo byose urabona ko abantu bize amashuri abantu basoma bakunda gupinga bakunda ibintu byanditse cyane cyane teoloji ibintu rero biri spirituel byo mu mwuka bimenywa n'abasenzi n'abanyamwuka ukize inkuba arayiganira uwitakubise ntamenya ko ijya yotsana ikintu nabonye ibyaha bitera umuntu kwigumura ku bantu bose akumva afite imbaraga zo kubakubita ikintu cyose ureba ukakibona ari amafuti gishobora kukwangiriza ibyo rero njyewe byose nabitewe n'ibyaha ijisho ryanjye ryarebaga abagore nagombaga kujya kurongora umugore nabura ibyo muhonga akanza akambyukana akantera n'inzara mu jisho rigapfa nagombaga kujya kwiba nabuze ibyo muhonga uwo mugore kuko nta by'ubusa bihaba bakantera icumu ndi guseseza umutwe mu nzu y'abandi nshaka kujya kwiba
ibyo byose rero byabaye kuko Imana yajyaga intumaho ikavuga ngo ijisho rirebe ibibi birutwa n'uwarikuramo ngasoma ahantu wanditse ngo ukuboko gukora amakosa birutwa n'uwagaca ibyo rero muri ibi byumviro bitatu amaso amaboko n'amaguru ibyo bintu biramforosa nibyo bintu biramforosa ijisho kuko ushobora kureba ikintu ntukigereho ufungiwe ahantu ariko nabaga ndaho nkareba ikintu nkumva ndacyifuza cyangwa nkumva ikintu nkumva ngifuza bigasaba ngo ngende mfite ijisho rireba njye gukora icyo cyaha kandi iyo nagendaga nabanyira ikintu babaga bari kundeba hari n'uwo mukobwa agombaga kuba ari kundeba hari undi mugabo ufite ijisho rirenze iryacu urebera hose icyarimwe imana nayo yarambonaga bibiliya yavuga ngo ucyaha kenshi agashinga ijosi azavunagurika atunguwe imigani y'igice kimwe 29 nuko rero njye byangendeye nazize guheheta nzira ko ijisho ryanjye ritarebaga ibyiza ryarebaga ibibi irambwira ati iryo jisho nimara kuryica niryo nzashyiramo iyerekwa izajya ribona ibyanjye nimba utajya umbona nkavuga ntunyumve ukaba utanzi n'imbaraga ngira uzambona umunsi umwe nyine turi kugenda nsanga umukozi w'imana Meshaki ari kuvuga ubutumwa ndamutuka mumenaho n'inzoga kuko abasazi yambaye ishati y'umweru icyo gihe yari ari kuvuga yari afite ubuhanuzi buvuga ngo ubuyobozi bwa Habyarimana ngo burashize kubera ko numvaga ibyo ari kuvuga atari byo ari amaco y'inda mumenaho inzoga aramvuma arambwira ati ntugapfe tukuntutse nabo bari kubazagutuka tubundebye ukanyita umusazi aba ariko nabo bazajya bakwita umusazi arambwira ati ariko iryo jisho riri kureba abagore ntirizagumemo ukuntu najyaga nkubita abantu muri Kongo twambara amashapo adafite umufuniko hano ku bwonko ibishapo byandisoreye ngo niko mu gitondo abantu bibye iradiyo ahantu ndi kubireba nanjye njya kuyigura ngiye kuyigura uwo nyiguriye nawe yayideprashije ababo afata amafaranga ararya arabima abaringe rero baza gutera baje kuyinsaba ndabasuzugura turarwana maze kubanesha barirukanka nicaye ahantu nzi ko n'abakubise bagiyemo nabazanye kupe baye nkubita mu jisho karate kayangirabura kuko imana ari yayivuganye n'umugaragu wayo naje kongera guhura na Meshaki nyuma arambwira ati ntiwabonye ko rya jisho ryagiye tuburire uzajya ureba iby'imana iryo jisho rye rireba muri bibiliya ntizongere kureba abagore basi nandi kuvuga ngo ni iki imana iri kubwira abantu muri iyi minsi abantu bihebye reka nyite iminsi turimo ya covid abantu babuze epfo na ruguru imana iri kubabwira mu by'ukuri bayobozi ndumva ibiriho birasanzwe kubera ko abantu ba kera bonye mu gihe kiremwa ry'isi bafashwe na mugiga abandi barwara ibibembe abandi bantu bo ku bwa Nowa n'abayisiraheli ndetse banze kumva ijambo ry'Imana Imana ibaha kuko buriya amategeko ni meza tubayeho tutari mu mategeko tukaba dutuye mu Rwanda tutagira amategeko atugenga twazaba ibyigenge tuyaturara mu kivu abandi bakarara mu bishanga no gukaraba nitwakaraba ariko kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uyizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho na niyo mpamvu igihugu cyose kigomba kugira ubuvuzi no muri Bibiliya habamo ba Dr. Luka bari bashinzwe ubuvuzi
n'abavuraga bya gihanga bagiraga ibyatsi bakanjaga mu kanwa bacira ku gisebe kikuma umuntu wahiye bashiraho irarire ubushye bukagabanuka natwe rero icyo nshaka kubwira abantu abantu bariraye bahemukira imana abantu ntibagisenga abantu bwabo bavuwemo imbuto y'urukundo cyera umuntu yararwaraga akajya akamenya umuturanyi we uko byaramutse nasanga umuntu arwaye bakamurwaza abazi gukanda bagakanda abazi kuhagira umuntu bakamwagira umuntu w'imana akagira ubuzima buturutse mu rukundo abantu uyu munsi bakoze ibyaha imana ntiboneka ariko iri hejuru ya byose ubu burwayi dufite abasoma bibiliya nta mwanya kubera igihe mufite ari gitoya yo gusesengura bibiliya ngo dusome ariko hari umuntu wari urwaye witwaga umwami Ezekiya Isaya 38 rimwe kugeza gatanu Imana iramubwira ngo tunganya ubugingo bwawe kuko uzapfa ntuzabaho umwami yari yatangiye kujya mu bintu byinshi cyane umwami yari umwami ashobora kuziho akakunyaga umugore umwami yari umwami ashobora kuvuga ngo ubu butaka urabufite ni bunini ntibabukunyage umwami yari umwami ashobora kwaka iby'abapfakazi akabigira ibye umwami yari umwami afite uburenganzira bwo gufata imfubyi akazipfinagaza cyane n'ibyabo bahinze akabibambura aho iyo bigenze gutyo urukundo ntiruba rukiriho uwo mwami Ezekiya nakubwiye ngo ni Isaya 38:5 uwo mwami Ezekiya atera imana umujinya ituma umuhanuzi handi waza umbwira muyobozi ngo nabaye umuhanuzi gute ireba umusore umwe witwa Isaya iramubwira ati genda umbwire uriya mugabo nk'uko umuntu yatumaga umuntu kuri komini ya kera bakamubwira ngo jyana urupapuro ubwire abantu bari bafunzwe bafungure uyu Isaya amaze kubwira uwo mwami ngo Imana irandumye umva yavuze umuntu ukomeye Imana irandumye ngo nkubwire ngo utunganye ibyo mu nzu yawe ugiye gupfa ntuzabaho uwo mugabo yari yararwaye ububyimba indwara zahozeho kuva kera noneho iyo ndwara iramurembya dore n'uko yayoboraga igihugu yibaza ukuntu agiye gupfa uriya nkuru zizaza kumenya ko korona imwica mbere akamubona hayikwepera yari kwigendera abantu bose bajya bapfa bamenye ko uyu munsi nkora agisida ngapfa ntabwo yajya muri urwo rugendo urupfu rero rujya ruza rutunguye ntirujya rutumanaho Ezekiya rero Isaya aragenda aramubwira ngo Imana irandumye Imana yanyeretse cyangwa se Imana irambwiye ngo nkubwire ngo tunganye ibyo mu nzu yawe ugiye gupfa ntuzabaho tunganye ibyo mu muryango wawe tunganye ibyo mu gasozi nk'uko bari kutubwira ati mwirinde korona irica badushiriye ibyapa ku muryango badushiriye sida hariya batwereka ibibi bya sida babyandika polisi y'u Rwanda na guverinoma y'u Rwanda ishaka umutekano w'abanyarwanda kuko ari bwo bukungu igira gutye byandika ku musozi barananirana ubuyobozi bwibonye aravuga ati basi nimba mutanumva tugiye kubashakira utundi tuntu mwifashisha bashaka kudusashe bita twa prudence ariko bagumya kwishora nyine ntibabura gupfa kandi uwo mugera iyo uhuye n'igisebe uracyangiriza ijambo ry'Imana arambwira ngo Ezekiya amaze kumva ubutumwa abwira Imana ngo ibuke ibyo nakoze wibuke nuko nakumvi Imana imwongera imyaka 15 yo kubaho Ezekiya arongera aba muzima twebwe rero ubuyobozi bwacu n'Imana yacu ihora itubabarira ariko ntitwumva imbabazi
iyo wafashwe uri kwiba igitoki bakakubabarira ejo mu gitondo ujya gupfumura inzu y'abandi ukicana nyirinzu bagufunga bakagukatira imyaka ya gahunda igenwa kuri buri gihugu bagomba gufunga mu muntu w'ishundi ejo mu gitondo wamara kubabarirwa abanye n'umuntu barababaye umubyeyi wabyaye uwo muntu yarababaye ukongera bakumva yange so wayikoze n'ahandi imeze ityo bityo rero umuntu umeze utyo imana yanga ikintu bita insubiracyaha imana ikunda abanyabyaha ikanga icyaha impamvu isi iri kwinjiramo ibintu biremereye bya buri kanya nuko imana imaze kurambirwa no kuducyaha usibye n'imana na cyangugu yacu kubera kutumva rusizi yacu iyi korona ntabwo perezida cyangwa minisitiri ayikubujije kugira ngo ahari muravukana utaza gupfa ariko kubera ko imana yatugize umwe itwita abanyarwanda niyo mpamvu minisitiri abuze umwe muri twe hari umutungo u rwanda ruharuhombye hari umuvandimwe perezida w'igihugu na minisitiri bahombye hari umutungo pastori cyangwa padiri yahombye iyi covid rero tuyifate nk'igipimo turi ku munzani kandi uyu munzani uteneye ugomba kwenera kugira ngo umunzani ushyike kugira ngo twenere abantu bazima badashobora gupfa bya bindi abakongomani bayava ngo sitakufa mu vita y'abashenzi iyo umuntu yanze kwirengera ninde wamurengera ntawe imana ifasha uwifashisha bityo rero icyo nshaka kubwira abantu muri rusange twange ibyaha covid ni indwara nk'izindi zagiye ziza ntabwo ari n'iyo hatari kurenza ubushita n'ibinyoro byafashe abayisraheli ariko abayisraheli bamaze gupfukama basenga imana imana yarababariye ariko wibuke ko ibyo byaha bijya kubafata indwara z'ibyorezo zibatera bari banze gupfukama umuti ufatika ni ukumvira amabwiriza mubwirizwa na minisitiri mukabwirizwa n'ubuyobozi bw'u rwanda tukubaha itegeko tukagenda uko babibonye nimba ari cyo kintu abantu bafatiraho ku isi yose bakavuga ngo agapfukamunwa tukambare hanyuma twipimishe covid dushake n'isuku kuko isuku irakeneye muri byose tudafashwe na covid kubera umwanda twafatwa n'amacinya ni ukumvira amategeko abanyarwanda bakwiriye kubaha imana bakagendana n'imana n'abantu bavuga imana kandi ntibayisuzugure tukareka n'ibyaha by'ubusambanyi n'ibindi byose bishobora gutesha umuntu agaciro ibi bigiye gushira ngende kukubwira nka profete ndakubwira ko korona itaje ariyo gukiza yajije kurimbura ariko muri aka kanya mu izina rya yesu kubera ko imana ari umubyeyi korona imaze kurambirwa amina ndi kukubwira ko mu kwezi uyu mwaka urarangira sema amena amina amina tugomba no gushima hari ibyatambutse ku rugamba abasirikare baratabara intambara ikarangira ntihajya haburamo ibinyura mu rugamba n'umuyaga w'ihuha ntihajya haburamo ibibabi bishoshoka bikagwa hasi abantu bakabikandagira ariko mu kwizera uko umuyaga w'inkubi uhaguruka nta niko dufite ibyiringiro mu rwanda ko amina korona ijyanywe n'umuyaga ibyo byose abanyarwanda birirwa barira ngo ntibizashoboka ibi byose muvuga ngo kuko korona izavaho abana bacu bajya kwiga abana bazajya kwiga mu kwezi kwa mbere amatorero azongera akinguke abantu bazongera bagenderane bararane kumarira amwe haleluya ibi bintu muze kubibwira abantu mubwire ati ntimuhumure imana iri kumwe kuko igiti kiratemwa kikongera kigashirika.